Reka twigire hamwe amagambo y'ubwenge, episode 6. Ndagusaba gusubscribe niba utarakora subscribe kuri iyi channel. Ni Reba Kure TV, njye muri kumwe ni Dusengumuremyi Emmanuel. Icya mbere, ibintu byiza bifata igihe. Iyo uhinze urabiba, ukabagara, ugategereza igihe cyo gusarura. Bikumva yuko niba hari icyo ukoze uyu munsi, bikumva yuko biri buhite bitanga umusaruro, ahubwo utegereza igihe nyacyo cyo gusarura no kubona ibyo wabibye bitanze umusaruro, kandi rwose uzabigeraho mu buryo bwiza. Reka turebe icya kabiri, rimwe na rimwe ibintu byiza mu buzima biza nk'impanuka. Ntukumve yuko urusha abandi igihe cyangwa umugisha. Uyu munsi wagucika, ntuzagire uwo wihenuraho. Turebe n'iri rya gatatu, gushaka ubumenyi ni nko gushaka zahabu. Shaka icyo ushobora gukora none kizatanga umusaruro ejo. Banza umenye yuko gushaka ubumenyi ari byiza kandi ari ingenzi, bizagufasha kugira icyo ubona cyangwa se kugira icyo ubiba kizatanga umusaruro ejo cyangwa ejo bundi, kubera ko ubifitemo ubumenyi. Turebe irya kane, itonde niba utazi iyo ujya, kuko kubera ko ntushobora kuhagera cyangwa se kugerayo. Iyo utazi iyo ujya ntumenya n'aho ugana. Rwose banza umenye aho ujya uzagerayo. Rwose nizere yuko nabyo usobanukiwe. Reka turebe irya gatanu, ni byiza gutembera bikaba byiza kurushaho iyo ugeze aho wateganyaga gutembera. Rwose aba ari byiza cyane. Nawe banza nubanza ukamenya iyo ujya n'aho wateganyaga kujya uzagerayo nta kabuza. Reka turebe irya gatandatu, shyira intego nziza, ntuzigere ushyiraho intego nziza kandi ntuzigere uhagarara kuzigeraho, uzazigeraho nta kabuza. Guhiga umuhigo ntuwuhigure birutwa no kutawuhiga. Niba uhize umuhigo ujye uharanira kuwugeraho kandi bwose uzawugeraho. Reka turebe icya karindwi, ibitangaza biza nk'impanuka, itegure kandi ubyiringire, rwose uzabigeraho. Urumva bisobanutse. Reka turebe irya cyenda, uba umunyabwenge, ugende nk'umunyabwenge uzagera kuri byinshi. Ni ukuvuga ngo buri kintu cyose ukoze gishyireho umutima kandi uzabigeraho. Reka turebe icya cyenda, akayira gahangwa no guhora ukagendamo. Ni ukuvuga ngo buri gihe, ni ukuvuga ngo uko uhora uhataho uhozaho buri gihe, niko n'ibyo ukora bigenda birushaho kunoga. Ndagusaba gukora subscribe kuri iyi channel, naho ubutaha tuzagaruka tureba episode ya 7 cyangwa se igice cya 7. Nizere ko umeze neza kandi shimira wowe tugiranye muri uyu munota. Urakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ni Dusengumuremyi Emmanuel.